Nyine umva ubwire, banza wumve izo noza zose, kandi urumva ko njye mbere yo kwengana uyu mugabo ni gusobanura. Iyi moto ntabwo igihagarara rero, sivuga ko ntabwo aricyo cyamutwaye, ahubwo mureke dukemure iki kibazo kiri hano. Turi kureba ikibazo cy'umubyeyi, ntabwo turi ikibazo cy'iyi moto n'umumotari. Nyine natwe twebwe twabyanze, ntabwo twabyanze, niyo mpamvu nanjye ndi kubabwira ducishe make dufashe uyu nguyu. Mama, mama, umva nkubwire, twebwe ntabwo tubereyeho kubabangamira, sibyo? Ubona umwana nta kintu yabaye, nta kintu yabaye pe, kuko njyewe mpagaritse moto nshaka iki, nshaka kukuramira pe. Nimba wumva wangiritse, twebwe turabajyana, turakujyana kwa muganga, sibyo? Yamenetse ntabibonye igihe wayitoye yamenetse. Mbese turi kubikora ntabwo ari ibintu birenze, sibyo? Ariko twebwe, mama, wumve ko nta kibazo pe, siko bimeze. Twebwe reba, aba ni abamotari, simubizi, abamotari bagenzi banyu b'abakuru. Njyewe njya mufataho akangurubeta mu muhanda ngasigara ari ibisebe gusa, yanze guhagarara. Ntabwo mvuze uyu, mvuze n'abakozi. N'uyu nguyu rero nawe ajya abikora rimwe na rimwe. Rero wowe yenda birumvikana urababaye, sibyo? Ariko tubabare nawe kandi wumve ko uri umuntu, n'aba ngaba barabidusobanurira. Ubonye ko arimo yari ari gukata, ari gushaka guhita kwe. Yanze kuko muramwitambitse gutya, yanga kugonga, kuko nanone niyo abagonga yari bwa bibi, we ahita aza. Ariko basi wowe nawe ishyire mu kigero cyako. Umumotari ntabwo ari ubwa mbere. Telefone yawe humura, irakemuka, irakemuka. Gusa we tubwire nimba nta kibazo ufite. Niba ufite ikibazo uhamagare bakujyane kwa muganga. Aho wumva wiyumva hose. Twebwe uradufasha natwe tukagufasha. Nahaguruke hanze yumve uko ameze n'ubundi. Harimo imikuku myinshi cyane. Ariko ntabwo ngiye mbere yo kukurengera. Genda rwose wumva ukandagira. Njyewe nashakaga kurabira woweho urabizi mujya mugwa no mu mutego, ushobora gutambika umutego ukawugwamo ukagwa. Oya, Twebwe ni twebwe twemerewe kugenda aho ariho hose. Ufite ikibazo tugende shashika. Ikintu cya mbere, twebwe Udakomeretse cyane. Niba ikintu cya mbere, Umwana niba nta kintu abaye. Urumva twebwe urugero ku muntu kwiruka. Ibintu, ikintu cya mbere tukubwira. Ikibazo ni hano. Mama, umva. Oya, ni yiyumva, ni umuntu Oya, mukuru. mumureke, ni ari kwiyumva. Umva, ikintu cya mbere Iyo ushaka ngusaba, kuramo mubyeyi. inkweto ukandagira. Nakubwiye ngo ikintu cya mbere ngiye ngusabye imbabazi, sibyo? Ariko ikosa ryatewe n'umumotari cyangwa nawe. Ukandagira. Igisubizo ni ukujya kwa muganga cyangwa se tukabareka mugakomeza. Banza wumve niba hari ikibazo kirimo. Nta kibazo, telefone yawe birabe biba binarangiye. Ibindi birangiye twemeze, ibindi yaba ari urucabana. Oya, kuremereza ibintu ntabwo biba biri ngombwa. Ubu ngubu impamvu ashatse kuremereza nanone ko Isigaye, ikibazo gisigaye motari. Genda hariya muvugane. Yewe murabizi ko tubanye. Buri munsi turahorana kandi. Kwisaza gutya nanjye kumusubiza kuko nanjye nari kuba oya mama njyewe ntabwo nari nabibonye ko ahetse. Umva amabwire, sibyo? Urumva? Ariko sinanakurenganya nawe nuko uzi ikibazo ufite wirukuraga. Tujya tureba ku mpande zombi. Nubwo wirukanse kubera amakosa ugira ngo ugire ute uramire uno munsi. Simwirukanka ntituziranye kubw'ikibazo kibayeho rero. Ikibazo kibayeho. Uno mubyeyi uramugura telefone ye. Hari ikibazo? Niba hari ikindi kibazo tubikemurire hano ntabwo mba nshaka. Iyumve hakiri kare mama. Ntabwo mba nshaka njyewe impamvu njye mba byanga. Mba nshaka guhita ndipotinga nkahita mvuga ati tugenze gutya. Niba mwumva nta kibazo kirimo ubwo twigendere. Sibyo? Banza wiyumve. Dore njyewe ndi hano. Oya reka mama njyewe niyifashe. Kuba izi mwengeri umumotari ni ukuri kw'Imana ni uno mubyeyi n'umwana. Niyo mpamvu ncisha bugufi nkamusaba imbabazi. Sibyo? Kubw'iyi moto ye nanamurasa. Nawe arabizi amakosa ye. Ariko ikintu nubashye cyane ni uyu muziranenge niwe mubyeyi kuko yatezesheje amafaranga ye. Nicyo kintu mbanze kubaha cyane. Ndanababwira ngo sorry babarira cyangwa tubabarira. Turi abantu twakosa nawe uri umuntu wakosa. Uko umubyeyi aba yateze. Kwemera si uguta agaciro. Siko bimeze. Niba rero nkoze ikosa ukoze ikosa wenda si uguta agaciro. Subirangiye. Hari ikintu wifuza? Dore turi hano. Niba hari ibindi bibazo birimo mutubwire. Uyu mubyeyi Buriya nta n'ikosa afite rwose, amakosa Umubyeyi nta kosa arimo. mwe mufite amakosa uriya nta kosa afite. Igisigaye tuzi ko ari umuhanda ikibazo cyaba wambwiye. Urabyemera ko kubera telefone? Umuntu uzamuka uyu nawe nagufasha. Uramuzi se? Uyu mumotari uramuzi? Nyine usanzwe umuzi? Ntabwo umuzi. Uramuzi? Nabikore, bikore turi hano kugira ngo abamotari bagasura bazi. Bikore turi hano.